kuryama abamwe barya umuhungu aryama ha abandi bakaryama hepfo nanjye nkaryama hirya hano disesirane ntayihari uryama kuki ndyama kuri matora ariko nawe n'umushinga wa Imana umwana yarimo muri World Vision nako ngako ndyamira n'abana bafite matera akareka baryamira ibirago bya kera ese ko World Vision yahaye umwana matera akaba yiryamira abana bagakumbagara ubwo nyine ninjye babonye yuko mfite imbavu zibabara kubera ko nshaje babonye yuko mfite imbavu zibabara nyine nuko Rwamanyege Alexandre ni umuturage utuye mu kagari ka Kabuga mu murenge wa Kiramuruzo mu karere ka Gatsibo akaba ari mu burasirazuba bw'u Rwanda uyu muryango uba mu nzu y'ibyumba bibiri na saro aho imfura yabo y'umuhungu iryama muri saro ahararana n'ihene abakobwa bakaryama mu cyumba kimwe bakumbagaye ku musambi naho Rwamanyege n'umugore we bakaryama kuri matora nawe ubwabo bavuga ko yahindutse umusambi tuganira na Rwamanyege nk'umukuru w'umuryango avuga ko bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ariko inzu babamo ikaba igiye kubagwa hejuru dore ko n'ubwiherero bumeze nk'ikesero nk'ubu ngubu nk'inzu ariba uko imeze hari uwimvura izagwa n'injoro impitane nk'ubu rero bakabaye bareba ukuntu babingenzereza bakantera inkunga inzika ikazamuka hari ubwo ivirwa aha wimvura iguye n'injoro ako ka matora nkicara nkareba hatava inyuma hari harava cyane yewe inzu wimvura iguye n'ubwo ku buriri urabona amabati hejuru n'intuza n'imyenge hirya aho ngaho dore ariya dore buriya nta ntuza nta musimari urimo mbega imvura iguye iturutse inyuma hariya amabati arazamuka akongera akigaruraho ubwo rero ni uku nguku buriri iyo imvura iguye ni uku kuba umuntu akaryama ari uku ihise ari nijoro ese ubwo ntabwo ufite impungenge z'uko imvura ishobora kuzagwa yaba wowe n'umuryango wawe mukamwahatakariza ubuzima impungenge z'umuntu arazigira uretse yuko ngo narukarakara igwijya imbere igwijya inyuma wagira umwaka cyamuhutaza ariko no mu madirishya ndabona n'ubusanzwe ari ibibati birimo hepfo none si nyine kuva yubatswe nta dirishya ryigeze rijyamo nabuze ibyambo nyine ni uko mwe ndayasiba hariya hasigaraho icya mbere wenda azaza areba homba hanyuma wazanginira ikinkwiriye azaze kunsura areba homba hari abandi baturage se by'uburuzi baba barafashijwe Rwamanye barahari bagiye bubakira amazu bakajyamo buyiruka inzu yuzuye uretse njyewe n'ingiye busigaye nangange nyine ngira ngo wenda ubona impamvu wowe utubakiwe cyangwa ngo ube wakwitabwaho haba harakurikijwe iki nuko nari mu cyiciro cya gatatu nari nifashije cya gatatu banyuye mu cya gatatu ese twifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'uyu murenge kuri telefone ntibyakunda ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Gatsibo nawe ntitwabasha kumuvugisha kugira ngo atubwire ikibazo cy'uyu muryango n'icyo bagiye kuwukorera ngo dore ko atari bwo bwa mbere bagaragaje ikibazo cyabo mu itangazamakuru ubwo baherukaga kugaragaza ikibazo cyabo bavugaga ko bashaririwe n'ubuzima babayemo kandi barashyizwe mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe ngo ibi byakozwe bwangu bahita bashyirwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ngo nubwo nabwo nta kintu n'iki na kimwe ubuyobozi bwari bwabafasha kugeza amagingo nayo turacyagerageza kuvugana n'inzego z'ubuyobozi bw'aka karere kugira ngo twumve icyo baba bagiye gufasha uyu muryango mu bijyanye n'imibereho ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzakibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Kiramuruzo mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda ndi Ndahiro Valence Papi.